It's sort of like there is no true love nowadays. What people should do to get a true love nowadays? Forget about this. Bigaruka. Ndashaka umpemiriyoni izi ebyiri. Ubu umaze kwishakamo misiyo dufite kuri famiye urayirenganyije urayibagiwe. Ugira impamba yawe? Yego ndayigira ariko ntabwo abantu benshi babizi. Now I can see love is blind.